kwipimisha ndio ubero kaza uzizingaye wowe beretse nzovu na urombajije ndumva ishure nyari nyehe ni zingahe ahubwo gende rinzi ko ari 9 ndo none umupapa no urumugabo ariko umunege kwa umugore twite imishuro zingahe kuboneza urubyaro niki kubyara abana wifuza mugiye wifuza kubwumvikane bwo mwashakanye mushinye kwiterambere ryanyu mu rugo mu muryango niterambere ry'igihugu muri rusange ubona twatanaga kantu ari kibazo yakunye tubasohoze bakunze bacu none turi ngarama narabwiye ko tugifata ngendo tuvi kigera tuje ngarama ko tuzakora episode nyinshi cyane twageze twasanze abataramo basore mwarabonye ku rutare Rwanda batuganirira badusana amateka kandi nabo twava tudasangiye ibyo yinaha ya kinyarwanda yahandi ngarama twameze se kunda se nta morale imana morale irahari morale morale turayihora ni kintu takagore karyoshye nta rero ngore mubwire wa muntu bazana ibiryo kabisa twisangire zabe ibiryo mwabuja cyangwa se ugenda ubizane mata ko ugenda ubizane kabisa ya natuza ni muzo bitwageze ni twakarekeze no seni karekeze no seni ufite imyaka ingahe no sa ifite imyaka 52 eh nzovu wowe ufite ngaka ngo musa mujya kungana rero baba barajya kuresha ndabona ko mutera umwaka nzovu na sasa ndabona ni safuta ka cyaka no uyu musaza mwa banzwa ibiryo duhe ibiryo umuntu ndabiye mwereka ni zaraba ryose burya mutera imyaka cyangwa yeye ne umwaka aha ne nzundi batete Eh tuzani ibiryo shaka. Bari kuje. Eh muraho nawe ari? Ibiryo byina bari ibiryo. Kongerijwe ngerijwe. Amakuru ya? Ni meza. Witwa nde? Nirabiza Imana Jamina. Jamina. Jamira. Jamila. Jamira Jamira. Ah ni Islam. Ingarama se muzura turushiki Jamira. Na mahoro ni bisambi. Ndabonye ufite imyaka myiza mu gasoza ariko. Irahari bitwa bagara yangije. Oya bari kuduha imiti za nkongwa. Nakubwira Jamira inabira biragura ngahe? Biraye. Nakura ne n'itanu bicyashya. Bindi ni 500 Reka da. Hehe birahari birashya. Bishimba biragura ngahe? Bishimba biri cyabiri bishyashya ibindi ni cyane. Yee bishimba biri kuboneka. Hanyuma buriya igitoki se. Igitoki cyane 400 birahenze. Ibyo byarabuze byarabuze birahenze. Ubwo naje ntangara mbona bamuka tugenda dusangiye. Burya ngo umushyitsi wa gusanze ari arya ibyo. Bihaze. Muzi ni umushyitsi wanyu buri. Bari gucecetseze. Nakurabyumva wowe? Ngo ndabyumva neza ndimo ndabikurikirana. Hanjye akazungu. Aha. Kugira ikivugo buriya. Ikivugo ndakigira. Ngira ikivugo cyane. Ikivugo cyanjye nitwa Rwema rwo mu nzira simba ngamira abatasi kandi singira n'ibishagasha. Simbutse ubwo ndabyumva. Bora umusaza. Hey ndasimbutse urugo ndabirenga ndumva ndirembere icyo gihe nsubiza rusebe mihanda mu ihoro ry'imbere ngereze mukukira mu banyita rudahara rukora intoki. Ibiryo ni ibisangiwe rwose. Naho mu muco nyarwanda twarivugaga tukishima tugatarama tugasangira. Zovu ni uko tuba iwacu. Ni pate jone. Tumubwira noneho akenshi ugasanga ni konyine. Nashyiriwe pate jone yonyine. Akarobe gatoya ku gapate. Nagira ikindi kintu ashyiraho. Ni umutsima w'umucuri. Ni umutsima w'umuco. Hanyuma rero umuco wa kinyarwanda. Wabyageza mwirire nta kibazo. Kinyarwanda abantu barataramanaga bagasangira ubwo uragenda gutya se nta kibazo bambwiye rwose ntera ko umuntu uzane ngo njye ndagutuma nungera ntereza uwo simbukanira uyu musimbe cyane ngo cyarangiye papa ikivugo ni ukubanza tugafungura ubwo ngubwo umuco wa kinyarwanda uko nababwiraga ni abantu baricaraga nk'uko umusaza amaze kwivuga abantu bakafata amafunguro nyuma bakarezaho icyo kunywa urabona hari amasaka aricyo umusururu mugomba kurya mukarenzaho iki ikigage
ibyo biranga umuco nyarwanda urumva cyera byawe miriya miriya none musangiro barista gaturishima tunananze ari iyo ufite ni ibiki iyi ni iki pate jaune aya twa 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 nyarwanda okigenda ume kapate jaune gatoya uziyo nuturaye nututoka turaye nugiye ibindi ibintu cyane ni kapate jaune gatoya ni nututoga gute noneho njewe undina kapate jaune konyine konyine kandi gatoya nta mboga waje mu kanzanire konyine njye uranyarura kapate jaune gatoya nuza nanjye umuntu kumubona se uwo muntu wo ku ruhande muri kumubona gusa umuco wa kera nyuma rero byagezeho uhamera icyo cyo kunywa ariko uhamera ikabisa rusa atareka imbere y'agakombe ke hano wabwotse nini neza n'agasenda kukaba gahari ka kinyarwanda n'agapiripiri cyiza cya hano ngarama byose biho akoreshamo genda nanjye njye uko ujye kunyarura urakata kapaga iyo ariko ni kapate jaune ushyiraho na turaturaye ibitame ndetse ntabwo biba biryoshye sha cyamuje ubona karabira rwose ni akamasaka ka gihanga namwe bakameramani mwimenye murya amashusho cyangwa murya iminwa none santa buriya mama ina pate jaune igura angahe ikiro iraboneka se iraboneka irahari wayishatse rwose ntabwo igihugu wicaye rero noneho rero tugiye kujya tuganira tutavugiranamo kubitaza buri wese iyo avuga ijwi ryumvikana jamila se nawe aka gashero usomaho ntabwo nkabasha ubasha gake isomo agapanasha agapanasha umugari kamusimbukanire se nawe ukanzanira ariko mbasha di niko ye muti napana ngo pate jaune buri cyatatu cyatatu kiro zivayise namwongeza bavuga ko ziva za uganda abandi nk'uko rero inaha aya marwa muri kunywa ni ayanyu mu masaka yanyu ni ayanyu twiyongeye nk'ayo wabonye ku rutaro mpano yinzanire hano ntabwo bikonje se ngaho kimfundurire indi nimero wa mubyeyi wa jamila ngaho isimbukire kabisa urakoze ariko utajya utwaye ukwemo ingofero ntabwo ujya ngo ukagajya wowe nanjye ni nyakuje ni oya hanyuma rero kambibarize inaha umwihariko wa ngarama ni uwuhe wenda abantu baza jamila nzo kugira ngo tugende tugana duhuza none w'ibiganiro iyo turi benshi tukavugiranamo birangira bihindutse urusaku muhe nawe yinywereho nigera kugusaba yabewe ntabwo ajya ntabwo mwaha kwa umubyeyi umeze atyo yumva yatandukana n'ishaka ngo mbwira mama inaha umwihariko wa ngarama ni uwuhe umwihariko wa ngarama ufite agafaranga uteje imbere witeza imbere ucuruza nkawe ubusanzwe ukora iki nkange ubusanzwe ndahinga ndi umuhinzi bikera se myaka byiza bigira abandi nabonye n'urubyiruko rwina rutyaye rumeze neza bafite imbaraga bafite n'isuku ubusanzwe ukora iki wowe ubusanzwe mbese mva mu cyaro nkaza hano uyu ni umujyi wowe ubusanzwe
Oye nge sembe ntabwo bishoboka ariko yego ntawo bitama miryango ariko ntabwo ari bya rwaserera n'ubuvuga ngo abasore bahanongarama bunyuzo usanga bimesa ukuntu reka ntabwo byandarika rwose ngeye ngenze aho ngenda hose eh ariko nubwo umuntu ntamuryango utagira ikigo rya ariko abasore binaha bararezwe eh bararezwe bagerageza gukora barakora rwose Okay, hanyuma ari umutipe rero ejo ntwa turi kumwe ku kirutare hari aro rwa ruganzu nako rwa hahe ariko turi kuvuga ku mateka y'umwami ruganzu mbona arabizi cyane ubusanzwe warize warize usanzwe ntago nize ariko nyine bitewe na biriya bintu nakweretse mbona naricaranye n'abacecuru nyine nkababaza ntabwo uzi gusoma gusoma ndabizi nyine wageze mu makanga he wiga sinya tu nzi murya nuko bamiranze uvuyemo mbanziga nyine mbanza gucicisha amashuri ariko nyine gato cyane turacyahuze turaje tukuvugishe turacyahuze mu gato hanyuma uti nza gucicisha amashuri nyine ndavuga ati rero niba kwiga byanze ntago nakicara mu rugo imirimo ni myinshi y'amaboko imbaraga urabona ko zifite ntajye ntago nabura umurimo nakwihangira nyine ufana yajya asiranse bigakunda nzovu aho ningeze kunumva isakuza cyane wagira ngo bayitumbaye nabikoze uti ngiye kwiga uko mbaritse reka nanjye nihangire umurimo nyine yego urabona nyine haba hari akazi haba hari abantu baba bari kubaka nkagenda nkabasaba akazi nkakora bakampa amafaranga nkabasha kujya mu itsinda ubundi nyine nkatura nyine baranura nyine mbaguza akagare nyine mbagiye mu muhanda icyo uri umunyonzi wowe rero kuri aha handi nakweretse ku rutare abantu barambwira ati ngeze ku rutare ugasanga nyine mugejejeyo ni kukuma nyine umuceri ubundi nyine akazi k'ubunyonzi ugiye niko nikorera umunyonzi w'inaha mu by'ukuri wakora nkange ku munsi iyo byagenze neza icumi ndaricyura oya da ndaricyura uramwe kwizigamira se icumi nsa ni moto icumi rega njyewe ntabwo ntwara abantu ntwara imizigo icumi ku munsi icumi ajya kwa muganga inshuro zingahe inshuro enye niko bimeze muzehe kwipimisha uzi zingahe wowe uretse nzovu ntabwo urambajije ndumva inshuro enye ari nkeya ni zingahe ahubwo ngende nzi ko ari icyenda ndabona ni umupapa nawe uri umugabo ariko umuntu agiye kwa muganga umugore utwite inshuro zingahe ni inshuro eshatu kwa muganga bajyayo bwa mbere bajyayo umunsi wa mbere n'undi wa kabiri akabatumiza akabarambira mbere uko abyara ajya inshuro zingahe nibyo bari kuvuga ajya inshuro aba ni abana ndetse na yabozi ngo bimbwirire hano nkimenya ko utwite bwa mbere ndikiri ntoya bwa kabiri abiri n'igice atatu n'igice birashoboka kubera ko ntihengeje umwana wamutorangana iki umwana wajya muto afite imyaka itandatu yewe niyo mpamvu utakibyibuka umugore utwite ajya kwa muganga inshuro umunani inshuro umunani zose inshuro ya mbere ni igihe akibura imihango kandi abana n'umugabo agikeka ko yaba arasamye icyo gihe atagenda n'umugabo kandi bakajyana none waba uzi impamvu none mwamuzi impamvu ndabaza akazungu kuko ni umupapa sibyo waba uzi impamvu kwa muganga bavuga ngo umugabo n'umugore bajyane kwa muganga bagikeka ko umugore yaba atwite waba uzi impamvu bababwira kujyana bombi kandi umugabo adatwite impamvu bagomba kujyana hari icya mbere cyo kwipimisha kugira ngo bamenye niba umudamu aranduye cyangwa umugabo aranduye noneho umwana navuka azamukire bazamutera imiti kugira ngo atazavuka impamvu ni ukugira ngo bazarebe ko baba baranduye umwana atazavukana ubwanwa bamufatirana akivuka nyine kandi nanone n'ikindi navugaho buriya kubera ko nyine umugabo ntabwo aba ari umwana ngenga ko nk'umwana nubwo aba ari mu nda ariko akenshi ntibyemewe bikamugiraho ingaruka oke nta kibazo rero reka ikiganiro cyacu kiri kugana ku musozo
mama icyo kuboneza urubyaro zibi yari byo eh niki urubyaro uburagihe ukarera gushoboye kurera gakenera amakayi ukayabaha ukishyura neza mitiweli kaboneka neza kuboneza urubyaro cyo bro kuboneza urubyaro kuboneza urubyaro ubundi njye ikuntu njye mbizi bitewe n'imyaka mfite kuboneza urubyaro njyewe ko numva bavuga ni ukubyara abantu bashije kurera bitewe n'ubushobozi ufite atari ukubyara b'abana benshi nyine ugasanga bamwe boza yo kubarira amashuri babaye ibirara ngeze nyine kuboneza urubyaro ko ari ukubyara abantu bashije kurira nyine kuboneza urubyaro reka nanjye ngiye icyo mbivuga yego kuboneza urubyaro ni ukubyara b'abandi b'abana ubashije kurira ariko none mubigeraho gute mubigeraho igihe umugore agiye muri onapu yajya muri onapu icyo gihe muba muboneje urubyaro ntabwo umugore yari muri onapu ntashobora gusama ari nabyo basigaye bavuga yuko n'abagabo nabo basigaye baboneza urubyaro ugasanga umugabo nawe agiye muri onapu nibyo da nibyo ntabyo biba n'umugabo asigaye muri onapu njya numva babivuga nk'ubu abana barwaye ugashora abana nka 20 kwa muganga ushobora usanga abana bazanye umwe baramugira bamaze kuremba kubera kwita kuri 20 ba manase wenyine numva ubwo ngo kuboneza urubyaro ni iki kubyara abana wifuza mu gihe wifuza ku bwumvikane bwo mwashakanye mushinge ku iterambere ryanyu mu rugo aho mu muryango n'iterambere ry'igihugu muri rusange ubona twatanaga akantu ari ikibazo reka rero dusoreze ahangaha byacu nakagaruka ngarama twabakunze tuzanagaruka nyine tuganire cyane turibiraye ibyaha mbeza byaranagabanutse basi tunabigureho twasanze biragura birajya kugura nk'ikigali buriya da n'ikigali ni ukubijya kugura 550 nibyo nasanze nayo byose ari kimwe hanyuma rero iki kintu cyitwa live ku ivuko tukibagezaho kenshi nzovu abarimo cyane n'abandi n'abantu bazajya mubabona mbashimire ko muri abantu b'abagabo ibyacu nakagaruka nitwa pasiteri Manase mwakoze cyane twabishimye twashoje ubwo bose